Ndagushimiye nguha ikaze wowe wahisemo kubana natwe mu kiganiro. Ikiganiro ni Gospel Talk. Basobanurira ibintu byinshi bijyanye na gospel cyangwa se bijyanye n'amahame ya Gikristo kuri iyi channel yacu yitwa Neik. Kora subscribe nimba ari ubwa mbere tugiye kubana muri iki kiganiro, cyangwa se nimba ari waribagiye gukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi kundi. Kora kukazogera ujye uba aba mbere mu kubana notification z'ibiganiro tugenda dukora ibiganiro byinshi bitandukanye gospel ndetse na showbiz bitewe n'ibyo abakunzi. Ko dufite abakunzi batandukanye, tugomba kubaka umuryango mugari wa Neik TV Show. Tunashaka no kwagura kugira ngo tuze tuzana n'abandi bantu bafite andi ma content cyangwa se atandukanye. Reka nkubwire uyu munsi ati twageze muri Gospel Talk, ni ikiganiro mukunda kubana mu nanjye Neik. Iyi Gospel Talk isobanura cyangwa se ituma abantu benshi bajijuka bitewe n'imyemerere baba bafite cyangwa se no gukora ibyo batazi, cyane nko ku bakristo ba gospel. Niyo mpamvu nakubwira ati ni Gospel Talk. Ni idini rya ADEPR muri rusange, cyangwa se abitwa abakristo cyangwa abarokore bose ni abanyagasani, dore ko muri ibi biganiro dukora wungukiramo ibintu byinshi. Uri kumwe nanjye Neik rero, urasaba kugira ngo unkurikire umunsi ku munsi. Uyu munsi rero ni ukugira ati umenye byinshi ku bakozi b'Imana. Impamvu nahisemo iyi content cyangwa se nagize ngo mbasobanurire ku bakozi b'Imana kugira ngo umenye abari bo cyangwa se ubimenyeho amakuru. Muri iyi minsi turimo usanga abantu benshi cyangwa se abavuga butumwa, abapasiteri ndetse n'abandi biyita abakozi b'Imana, ariko atariko biri, ahubwo twajya kora tugasanga bakora bagamije gukorera inyungu zabo bwite. Ibi bintu ugasanga bigiye gutuma isi, sosiyete nyarwanda by'umwihariko barimbuka. Kora subscribe tugendane akantu ku kandi. Bana nanjye birasaba kugira ngo untege amatwi, uramenyeramo byinshi utaruzi kandi biraza gutuma ujijuka. Iyi ni Gospel Talk. Ku bakozi b'Imana cyangwa se abagaragu b'Imana, urumva byinshi by'ingenzi ukwiye no kwiga cyangwa se gusobanukirwa, ukwiye kumenya abakozi b'Imana ni bandi. Ntago abakozi b'Imana, ntago kuri njyewe ari abapasiteri, si abashumba, si abarimu. Buri muntu wese yaba umukozi w'Imana mu gihe akora ibyo amahame ya Gikristo ashaka, cyangwa se akora ibyo itorero rya Kristo rishaka. Dore wenda tutarajya aho ngaho, nkunda gusobanurira ko idini n'itorero ari ibintu bitandukanye. Idini n'itorero bitandukanye gute? Idini ryashinzwe n'abantu, urabizi ko wenda nko muri Kigali cyane no mbona byiganje, no mu mijyi ya Kamembe byagiye bihagera. Umuntu agira amafaranga ugasanga ahise azana insengero zabaye nyinshi. Ari insengero wenda tuzi, wenda nka zimwe perezida yavuze twakuze dusengeramo, cyangwa se yakuze n'ababyeyi bo basengeramo. Izo zo ziremewe kandi mpamya ko nazo nubwo zemewe, mpamya ko atari itorero rya Kristo. Ahubwo idini, urabizi ko umuntu wese ugize amafaranga runaka araza agahita ashinga idini. Iryo ni idini ryo mu isi. Idini kuri njyewe, buri muntu wese aba afite uko abyumva. Idini ngenda ifata nk'irimbukiro. Unyumve neza kugira ngo tubane mu kiganiro. Idini ndifata nk'irimbukiro. Nongere mbisubiremo. Idini ndifata nk'irimbukiro. Itorero rya Kristo risengerwamo n'imbarwa. Biragoye kumenya umuntu usengera mu itorero rya Kristo ureka Kristo wenyine. Akenshi impamvu bwati idini, amadini niyo twashinze mu isi, ariko itorero rya Kristo Yesu Kristo wemeye kudupfira, abayisengeramo ni bake. Ugiye guhakana itorero rya Kristo? Nta mujuru usengeramo, nta musambanyi, nta mupagani, nta musinzi, ndetse na bya bindi byose uzi twigishijwe na hano mu idini, byose ntabwo babikora. So kuvuga ko mu madini batarimo cyangwa se bakorera Kristo, ariko benshi turarimbutse cyangwa se turashize
bitewe no kutamenya ibyo twakagombye gukora. Umuririmbyi niwe waririmbye neza aravuga ati tugerageza gukora ibyiza ibi bikatwitanga imbere. Nibyo koko ntago yabeshye, ntago yabeshye. Ariko itorero rya Kristo risengerwamo n'umuntu wemera gukora ibyo Kristo ashaka. Nushaka ntubujya mu rusengero, nushaka ntubujya muri kiliziya, nushaka ntubujya mu idini, ariko nimba wemera gukora ibyo Kristo ashaka, usengera muri iryo dini rya Kristo. Nk'abantu benshi cyane b'ababyeyi babaswe n'amadini, usanga ari bo wenda nk'umuntu ufite nk'umusatsi ati yakoze ishyano. Nkaza kwibaza ati cyane nk'abakobwa maze iminsi nganira n'abantu, ugasanga aba bantu tuganiriye ati uriya mukobwa yambaye mini, abwira uti kwambara mini nta kibazo, kuba yakwiye gushesha kuriya cyangwa se yatereka umusatsi yashyiraho derede cyangwa ibisuko nta kibazo, kuko twe tubareba mu mitima tukamenya ati uyu mutima usengera mu itorero rya Kristo cyangwa usengera mu idini. Benshi mu basengera mu madini bakunda kwambara ibirebire. Ni byiza kwambara ibirebire tukikwiza, ariko se wambaye birebire urikwishe, uvuye gusenga ugiye mu kabari, cyane nk'abakobwa uvuye gusenga ugiye gusambana wambaye ibirebire. Kandi akenshi wa wundi twafatiye urugero twavuzeho amagambo twabonye tugacira urubanza, yambaye mini cyangwa se yambaye kwa kundi abantu benshi udasanga babaswe n'amadini bimwe badakora, ugasanga nibo bantu babasha gusigatira cyangwa se bafitanye ubumwe n'Imana. Ugasanga rero abantu benshi bagumye kuba barimbuka bagendeye ku madini. Reka nkubwire wowe wenda mbere ko tuza kwinjira mu kiganiro ni Gospel Talk, uze kubanza kumenya byinshi kuri ibyo bintu, sobanukirwa gutandukanya idini. Wowe umutima wawe nukubwira ati ambara gutya, ujya wumve ko wowe muri wowe bitaguciye ubanza kora iki gikore. Banza umenye ko ugomba gukurikira Imana. Gerageza gukurikira Imana, ukorere Imana ibintu bigishoboka. Dore benshi bazize kutamenya cyangwa se kumva ko amadini ari agomba kuyagura. Twe tuyoborwa n'umwuka wa Yesu Kristo. Reka twinjire mu kiganiro neza, tumenye ibintu byinshi bitandukanye ku bakristo bacu. Yego nabibabwiye, ikintu cya mbere, niba abantu biyemeje gukorera Imana no kuyikorera abandi mu myemerere ya Gikristo bashobora kubaho. Abantu biyemeje gukorera Imana no kuyikurikira mu myemerere ya Gikristo bashobora kubaho. Birashoboka ko ashobora kuba abapasiteri, sibyo, abapadiri, abavugabutumwa, abahanuzi. Urumva, untege amatwi kugira ngo uze kumenya abakozi b'Imana, umenye abaribo. Abarezi b'ijambo ry'Imana, abayobozi b'amatorero, ubwo turaza gusangamo abapasiteri, wenda n'abakristo nabo turaza kubasangamo, kuko nabo bashobora kuba abakozi b'Imana, sibyo? N'abakristo bose bagaragaza umurimo w'Imana mu buzima bwa buri munsi bwabo. Nabibabwiye, nacyo ntabwo cyaza kuburamo. Mutaza kumva nibanze kuba pasiteri ukavuga ati se pasiteri runaka ngo kasambana, kanywa inzoga mu ibanga. Abapadiri bo barabyemerewe, dore ko no wenda no kuba bazi ngo nta cyaha kirimo. Wenda icyaha wenda ngo abantu baza bavuga ko nicyo bizikoresheje, wenda bona bari mu irimbukiro, kuko kunywa ibisindisha ndetse n'ibindi ntabwo byemewe ku mwadeperi. Ntabwo naza gusenya amahame ya ADEPR. Abo bantu bose tugiye kureba inshingano zabo, sibyo? Nkurikira kugira ngo tuze kureba inshingano zabo. Turareba ibintu bikeya, tuze kongera kureba imico n'indangagaciro bibaranga. Ibintu bibaranga abantu benshi nyine bagenda babyibazaho cyane, bakavuga ati se ni ibiki? Reka turebe inshingano zabo.
kwigisha no kwamamaza ijambo ry'Imana, kuyobora no kwita ku bantu, ubujyanama, gusengera abandi, kubaba hafi. Izo ni inshingano z'abakristo: gusengera, kwita ku bandi, kubahereza inama ndetse no kubabera abajyanama no kubaba hafi. Uyu munsi niko bimeze. Muraza kutubwira muri comment, ntabwo wenda ndibuze kubijajinga kuko ni ukubikubwira ukabimenya. Izo ni izo nshingano zabo: gutoza indangagaciro nziza, urukundo, ukuri, kwicisha bugufi n'ubudahemuka. Abo bakristo bubu barahemuka bamwe na bamwe, si bose. Ibyo bintu nabyo byaza kuba ari indangagaciro zaranga ba bakristo twaje kubona haruguru. Ikindi, gukorera abandi binyuze mu bikorwa by'urukundo n'ubutabazi no kuba wabasengera. Izo nazo ni indangagaciro, wenda kuba wakorera umuntu cyangwa se wamutabarira ashonje n'ibiki byose. Twagiye tubyigishwa mu madini, mpamya ko amadini byinshi, nta madini wenda dutoza kuba twakora nabi. Amadini yose akorera Yesu Kristo n'ubundi adutoza kuba twagira nyine twakitwararika nk'abakristo. Ibyo nabyo biri mu nshingano zabo, kuba umukristo agomba gukurikiza ibyo bintu, gufasha abatishoboye, abakene. Mu madini menshi, mu matorero ya Kristo menshi, nkunze kubibona ko n'abadafite mituweli bafasha. Dore ko n'umukuru wa ADEPR yavuze ko mu byo n'abayoboke babo cyangwa se abakristo batozwa no kuba bakora, ndetse n'abadafite icyo babasha gukora, dore ko abibafasha. Imico n'indangagaciro bibaranga: kwicisha bugufi no kuba hafi, no kuba abandi hafi. Abakristo, nakubwiye uti menya umukristo wayo, ibimuranga. Ndi kubikubwira hano, ndagira ngo umfashe ntibize kuba byaca mu gutwi kumwe cyangwa se ukundi. Ubudahemuka n'ubunyangamugayo, urukundo n'imbabazi, kwihangana no kwitanga. Abakristo bo muri iyi minsi baritanga, ubudahemuka cyangwa barahemuka. Ntabwo ndibuze kubijajingaho, wenda twareba nk'ingero zo muri Bibiliya mu buryo busanzwe cyangwa se mu buryo rusange cyangwa mu buryo buzwi. Nko muri Bibiliya, nk'umugabo Moses cyangwa se umugabo Amosi cyangwa umwana Amosi. Tugiye kureba za ngero zo muri Bibiliya rusange. Moses yayoboye abantu mu bihe bikomeye. Dawidi, umwami wubaha Imana nubwo yari afite intege nke. Yesu Kristo, urugero rwo gukorera abandi no kwitanga. Yesu murabizi, wenda reka inze kuba namwitaho cyangwa se nagira. Izi ni ingero zimwe na zimwe z'abantu bakoze ibidasanzwe. Yesu Kristo we murabizi ko yemeye kutwitangira akadupfira ku musaraba, yaba mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Impamvu ibi bintu naje kubibabwira, mu bantu benshi bakuze cyangwa se bakuriye mu madini, cyane kuri ADEPR, ntabwo ari ukuyimeshoninga, si ukuyanga, kandi nanjye niryo dini nsengeramo. Usanga ari bo bantu bafite ya myumvire ya kera cyangwa se ya myumvire itari kuza kubaka abandi bakristo, cyangwa itari buze gutuma ukura mu by'umwuka. Uti gute? Urahura n'umuntu runaka, cyane nibande nko ku bakobwa, ati yambaye mini bababwiye ko ari icyaha. Ibyo reka tubireke tuze kumeshoninga, ntabwo turi kwigisha ijambo ry'Imana, ahubwo natangiye gusobanurira bimwe mu biranga umukozi w'Imana cyangwa se umuntu ukorera Imana. Ni byinshi urumva. Uko waba wenda reka turebe nk'uko waba umukozi w'Imana, turebeho wenda gakeya, cyangwa se aba ari byo bintu nkubwira uko waba umukozi w'Imana. Gukunda Imana n'abantu. Bwa mbere, nimba ushaka kuba umukozi w'Imana,
kunda Imana n'abantu. Kora ibyiza aho uri hose, yaba uri mu ishuri, mu muryango cyangwa se muri sosiyete nyarwanda. Waba umukozi w'Imana. Kwigira ijambo ry'Imana no kurishyira mu bikorwa cyangwa se no kurishyira mu bandi. Waba uri umukozi w'Imana wiga ijambo ry'Imana, ibyo wize cyane nka Bibiliya. Nzambwira abantu ati nubwo utajya gusenga cyangwa se utagendera kuri ya mahame y'abantu, ushaka kuba umukozi w'Imana, soma Bibiliya. Nibwo buhanuzi butavangiye. Ubundi numva nawe ushaka kwihanura, genda usome Bibiliya cyangwa usome Bible. Nibwo buhanuzi butavangiwe, sibyo? Abantu benshi ntago ariko bimeze. Ikiganiro yari Gospel Talk, mukigezwaho nanjye Nick. Iyo mbonye abantu benshi bashaka kwitiranya ibintu by'Imana cyangwa se ibintu wenda byo kuba umuntu yakora umurimo w'Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, mbasha kuba naza nkabigusobanurira kugira ngo tuze kubanamo neza cyangwa tuze kugendana muri uyu mujyo neza. Reka gushimira abanye natwe mu kiganiro. Kora subscribe nimba ari ubwa mbere ugeze kuri televiziyo yacu. Ico biganiro bigiye bitandukanye, iyi ni channel y'Abanyarwanda ndetse by'umwihariko isi muri rusange. Acaho ama content atandukanye utazabona ejo nazanye na basket cyangwa se n'abandi ba star batandukanye muri showbiz, ukavuga ati twakoze ishyano. Buri gisate cyose dushyiraho ama content atandukanye bitewe n'ibyo ukunda, akaba ari byo uza gucuruzingamo ukareba n'amakuru muri rusange agezweho. Murabizi ko genda bagezaho breaking news. Kora subscribe yongeye umwanya mu kiganiro. Nitwa Nick. Ciao ciao.